hakoreshejwe telefone zigendanwa cyangwa mudasobwa, umunyarwanda ashobora kubona ibyangombwa bisabirwa ku murenge nk'icyangombwa cy'ubutaka, icy'amavuko, pasiporo, icyangombwa cy'ubuseribateri, icyo gutwara ibinyabiziga n'ibindi. Mu ntangiriro iyi serivisi ikoreshwa ku byangombwa 17, ariko bateganya ko mu myaka 3 bazaba bageze kuri serivisi z'ibyangombwa 100. Daniela Mukayiranga, umuyobozi ushinzwe kwishyura muri Rwanda Online, avuga ko bateganya ko mu mezi 6 abantu bose bo mu gihe wa Kigali bazaba bamaze kuba bakoresha ubu buryo. Muri gahunda yacu ubundi iyo service igiyeho ikamara amezi 6, hazakomeza hakoreshwa uburyo busanzwe, hakoreshwe n'uburyo bw'ikoranabuhanga. Ariko nyuma y'amezi 6 mu mujyi wa Kigali, ubundi amasezerano yacu avuga ko nyuma y'amezi 6 uburyo busanzwe buhagarikwa, noneho hagakoreshwa uburyo bw'ikoranabuhanga. Abatazi gusoma ndetse n'abari mu bice by'icyaro ngo bazajya bajyanwa ku masantere yabugenewe baberekere aho kuri ubu bukangurambaga bukomeje. Ku baturage bakunda kwaka ibyangombwa, ngibi byemeza ko koko ikoranabuhanga rikomeje kuborohereza. Nagendaga nkajya ku murenge atundi peru kugira ngo nkibone bikanteza, none ubu ngubu nzajya nkibona narushye kubera ko batworohereje. Uburyo ni ubu budufasha cyane, kubera yuko akenshi umuntu agiye ku murenge hari igihe asanga hari abantu benshi bikaba ngombwa ko ategereza cyangwa akongera agasubirayo, ariko mu gihe babitwegereje batumyiza mu buryo bwa interineti bizatwoya cyane ku buryo tuzatubasha kubibona mu gihe gitoya bidatinze. Hari igihe ugenda ugasanga yenda nk'abayobozi bagiye kuri tere, yenda niba agenda umukozi wa leta nanjye n'abanye nk'uruhushya yenda nk'umunsi umwe nagenda nkababura, ejo nzari mu kazi ka leta ugasanga birango yenda kuzahinda ikindi cy'umweru, aho yenda niba ngibundi ndi umwarimu aho nzabona journée pédagogique nkasanga yenda igihe cyandenganye kandi nkeneye cyangwa cyanjye kubyo bwihuse. Ku bafatabuguzi ba MTN Rwanda bagera kuri ubu kuri 4,000,000, muri bo 95% bakoresha konti ya MTN Mobile Money, mu gihe kugeza ubu MTN ivuga ko network yayo igera kuri 98% by'ubutaka bw'u Rwanda. Irane Kimenyi, Televiziyo Rwanda, i Kigali.